Ibihe byiza kuri wowe dukurikiye. Muri iyi video reka turebere hamwe amakosa abantu benshi bakora bigatuma batabyibuha. Iyo tuvuze kubyibuha, akenshi ushobora kuvuga abantu bose ko batubwira ko kubyibuha ari bibi n'ibindi n'ibindi. Mu by'ukuri kubyibuha ntabwo ari cyo kibazo, ahubwo kugira umubyibuho ukabije nicyo kibazo. Usanga umuntu afite ibiro, afite uburebure bwa metero 1.60, ariko ugasanga afite ibiro 47, 49, 50. Wamubona ugasanga ni umuntu uri smart, ariko umva inzara yaramwishe. Afite we akabyita ko ari bwo busirimu, ko ari umumisi, kandi nyamara afite ikibazo cy'imirire mibi. Ahangaha rero aya makosa tugiye kuvuga ahangaha nuyisangaho, ndabizi urayisangaho nyine. Nimba ufite ibiro bike ugomba kuyakosora. Kuyakosora ugomba kujya kureba video twigishije ibyo wakora kugira ubashe kubyibuha. Njye nitwa Dr Safari Bizimana, bashimiye kuba mudukurikiye. Nimba ari ubwa mbere ubonye video zacu, jya wibuka gukanda kuri subscribe, okay? Kanda kuri like, kandi nimba hari ikibazo ufite ucyandike muri comments tuze kugusubiza. So kubyibuha nk'uko twabivuze ntabwo ari ikibazo. Kubyibuha ukagira umubyibuho ukabije nicyo kibazo. Kubyibuha nabi nicyo kibazo. Kubyibuha nabi, kubyibuha neza, ubitandukanye ute? Icyo dukwiye kumenya ni uko umuntu ashobora kubyibuha, okay? Kubyibuha neza, iyo uri umugore uba ugomba kubyibuha amataye nyine akagaragara, ariko inda yawe ikaba ntoya. Iyo uri umugabo nawe kubyibuha uba ugomba kubyibuha inda ikaguma uko yari iri, amabuno wenda hakiyongeraho gato, ariko ahagomba kubyibuha ku mugabo ni mu gatuza nyine n'ibituza. Okay? So rero nimba wowe uri umugabo inda yawe ikaba igeze iriya, amabuno ageze iriya, tangira wisubireho, cyane cyane ko nawe uhita ubona ko wabaye nk'umumama. Ugomba kwisubiraho ugasubira kuri taille. Gusubira kuri taille ku mugabo ni ukugira inda ntoya, ukagira ibituza, ukagira amaboko n'ibindi, ukareka ibyo bindi. So reka rero tukwereke icya mbere. Rero ikosa rya mbere abantu bakora ni ukurya ibiryo birimo calorie nkeya cyangwa ingufu nkeya. Kurya ibiryo birimo ingufu nkeya ngiye kuvuga aha ngaha ni iki? Turabizi, abantu bose bazi ngo indyo yuzuye ni ukurya imboga, ni ukurya imbuto, ni ukurya imboga, ni ukurya imbuto. Okay, it's okay. Ariko se ugira ngo umubiri wawe ushobora gutungwa n'imboga n'imbuto gusa? Oya. Mu mboga habamo amavitamine, habamo imyunyungugu, ariko umubiri wawe kugira ukore uba ukeneye isukari. Uraza kumbwira amasukari se ko watubwira ngo ni mabi? Oya, isukari ntabwo ari mbi, ikibi ni isukari nyinshi, kuko ahangaha niho haba amakosa. Abantu benshi bumva nabi ngo twebwe baratubujije, batubwiye ko isukari ari mbi, ngo itera diyabete. Oya, isukari nyinshi niyo mbi, ariko isukari ubwayo, imitsi yawe, inyama zawe, umubiri wawe kugira ukore ukoresha isukari. Ikibazo ni isukari nyinshi. Ubwonko bwawe kugira bukore bukoresha isukari. Rero icyiza ni ukurya izo mboga, ukarya imbuto, ariko imbuto ugiye kurya ugakora ibyo bita amasmoothie. Amasmoothie, ufata imbuto ukavangavanga. Fata inanasi, ufate inanasi, ufate amaronji, ufate avoka, ufate amafraise, inkeri, ubishyire hamwe, ushyiremo na karoti, maze unywe jus. Iyo jus iremereye, iyo ngiyo iba irimo izo calorie zose, kandi bikaba byagufasha kubaho neza, bikaba byagufasha kwiyongera ibiro. Ntujye ugenda nk'umuntu uri kuvuza ifirimbi kandi nta kintu ubuze. Ikindi cya kabiri ukwiye kumenya ni uko abantu usibye kurya ibyo bintu birimo calorie nkeya, abandi bantu irindi kosa rituma abantu batabyibuha ni ukurya ibiryo bike cyane. Wowe wavuye mu rugo, wagiye mu kazi, wagiye ku ishuri, wagiye mu buzima busanzwe, ibyo wagiyemo, we wamenyereye ko buri mu gitondo ntabwo urya, ntabwo urya, ngo njye nywa amazi gusa mu gitondo, ubundi nkajya mu kazi, ubundi nkajya mu byo ngiyemo, ngo nkarya nimugoroba, ubundi nimugoroba nkajya ku manywa, ubundi nimugoroba nkarya duke, cyangwa njya mu gitondo nywa amazi, ku manywa nkarya duke, nimugoroba nkarya byinshi. Ibyo byose nibyo bituma nyine unanuka, kuko umubiri wawe ukoresha dépense nyinshi, ukoresha imbaraga nyinshi. Kwa kundi aho uba wiriwe mu kazi n'ibyo uba wiriwemo, umubiri uba uri gukora. Nababwiye ko umubiri ukora nka moteur. Iyo umubiri wawe uri gukora rero, uba uri gukoresha imbaraga, uba uri gukoresha energy. Iyo umubiri uri gukoresha energy nyinshi zirenze izo winjizamo, ni hahandi umubiri utangira gukoresha amavuta ufite mu binure, ukagenda unanuka, wowe ukagira ngo ushaka kubyibuha ngo usubire kuri taille kandi utarya. Tangira urye nyine mu gitondo, fata unywe amazi nyine bisanzwe, nta umuntu ukubujije, hanyuma unywe iyo jus cyangwa urye turiya dusalade. Izo salade numara kuzirya, ku manywa urye ibiryo nyine bijyanye n'umubiri wawe nyine. Nimba ufite metero 1 na santimetero 70, ugomba kurya byinshi kuruta umuntu mugufi. Ibyo ngibyo uba ugomba kubimenya. Nimba uri muremure, uba ugomba kurya byinshi kurusha umuntu mugufi. Nimba uri mugufi ariko ukaba ufite ibigango, uba ugomba kurya byinshi kuruta wa muntu. None nimba ufite taille iri normal, iri moyenne, ukaba ukora akazi gasaba imbaraga nyinshi, uba ugomba kurya byinshi kuruta wa wundi wirirwa muri biro ari gukanda kuri mashini. Ibi ngibi rero abantu ntabwo babyitaho, ahubwo akajya yibaza, ugasanga ni umuntu n'igifu cyatangiye kumurya kubera kutarya, kandi ngo ashaka gusubira kuri taille, ngo ashaka kugira umubiri. Ugasanga umuntu akorera amafaranga, nta kintu abuze pe, ariko ugasanga umubiri wamushizeho, ukagira ngo hari izindi ndwara zidakira yarwaye, kandi byose ari ukutita ku mirire ye. Uba ugomba kumenya ko umubiri wawe uba ugomba kuwitaho nk'uko abantu bafite imodoka n'ibinyabiziga bakora contrôle technique buri mezi 6. Umubiri wawe ugomba kuwitaho, nawe ukawukorera contrôle technique. Kandi mbere yo gukora contrôle technique ni ukubanza kuwugaburira. Iyo ugaburiye ugakora neza, ni nabwo bikurinda guhora urwaragurika, ni nabyo bikurinda ibibazo bitandukanye by'umubiri, ibibazo by'imisemburo n'ibindi bibazo byose bikubaho kubera nyine kutigaburira neza. Ikindi cya gatatu gituma abantu bakunda kugira ibibazo, bakananuka, bagahora bananutse, ibiro ntibyiyongere, ni ugukora siporo cyane, hanyuma yamara gukora siporo ntiyibuke ko za mbaraga yatakaje muri siporo agomba kuzisimbura, agomba kurya cyangwa kunywa. Gukora siporo ni byiza, ariko si gukora siporo ushonje, ko uko wanapfira no muri iyo siporo uri gukora. Umuntu ajya gukora siporo kugira atakaze ibiro, kugira atakaze amakalori. None wowe ibiro byawe bifite ibiro 40, ufite ibiro 50, kandi uri muremure ugeze iriya, hanyuma ukirirwa uri gukora siporo ukabira ibyuya, uzapfira muri iyo siporo. Wowe kora siporo, urye ingano ya dépense y'imbaraga watakaje, utangire urye ibyo winjize. Ntabwo uri kukubwira ngo ujye kurya ingurube, ngo ujye kunywa inzoga, ngo ujye kunywa amasoda. Rya ibiryo nyine byinjiza energy ariko bikakwinjiza n'intungamubiri. Ibyo biryo urabizi, okay? Ibyo biryo urabizi. Tangira urye ubunyobwa, okay? Urye ubunyobwa, unywe icyayi cyangwa amata ya soya, utangire urye amasalade, utangire urye nyine bisanzwe, kawunga, urye umuceri. Biba birimo ayo masukari agenda gake, amidon, igufasha kongera kurekipera za mbaraga wagiye gutakaza, za nguvu wagiye gutakaza igihe wakoraga siporo. Naho gukora siporo nta kintu wariye, wavayo ntunarye cyangwa ukarya nabi, ukanywa agatase kamwe k'amata, iyo ngo ugiye kuryama ngo nakoze siporo, ngo nyweye itasi imwe y'amata, ntacyo uba uriye, uba uri kwiyangiza. Rimwe uzasanga ubuzima bwawe ugiye kubuta muri ayo masare ya gym kubera kutarya gusa, kandi ari ibintu ntabwo wabuze ibyo kurya, ntabwo ubuze amafaranga, ariko kubera kutita ku bintu gusa ugasanga ugiye guhura n'ibibazo bitakabaye ngombwa. Ikindi abantu bakunda guhura nacyo gituma bananuka, bahora bananutse, ni ukutita kurya ibiryo birimo amaprotéine. Ibiryo birimo amaprotéine urabizi: soya, amagi, ibishyimbo, amashaza n'ibindi binyampeke byinshi, ibigori n'ibindi. Ibi ngibi akenshi usanga abantu babyita ngo ibyo ni iby'abaturage, ngo njye nirira twa pizza, ngo nitwo nikundira, ngo njyewe nirira twa shawarma, ukagira ngo ibyo bintu kubera ayo mazina nyine uba wumva nyine ku ma social media ngo nibyo by'abasirimu, ukagira ngo nibyo byubaka umubiri wawe. Ibyubaka umubiri wawe ni ibintu biri naturel: ibishyimbo bitetse neza, amashaza atetse neza, soya ikoze neza, ubunyobwa bukoze neza, ibinyampeke, ibigori n'ibindi. Biriya ni ibintu biri naturel, birimo intungamubiri zose zagufasha kurya inyama. Ariko ahangaha inyama tuvuga ni inyama y'umwijima. Twababwiye ku yindi video ku byiza byo kurya inyama y'umwijima, haba ku mubiri wawe muri rusange. Rero tangira wite ku kurya inyama y'umwijima, kuko iyo nyama y'umwijima niyo ibamo amaprotéine.